Kubatanzi nitwa Pastor Kabango Francis Bire cyangwa Reverend Kabango Francis Bire. Munyemerere mbanze mbaramutse asuhuze mwese abanyumva kandi ntangire nshima Imana ko yangiriye ubuntu ikampa kumenya agakiza kabonerwa muri Kristo Yesu. Ni ubuhamya bugufi. Maze gushima Imana nshimire Ezira wateguye iki kiganiro kugira ngo mbaganirize ku mateka ya Kacyiru. Yenda ntarababwira amateka, nshimire n'itorero n'ubuyobozi bwayoborwaga icyo gihe na Archbishop Corinne Emmanuel ari nawe wandobanuye mu 2008. Hanyuma nsubira Canada mara yundi mwaka umwe n'igice, hanyuma ngaruka mu Rwanda niteguye nsezeye nje gukorera Imana mu Rwanda. Natangiriye amezi atandatu, natangiriye muri paruwase ya Remera mfasha muri service y'Icyongereza. Hanyuma mu 2010 kwezi kwa gatanu nibwo nahinduriwe kuza Kacyiru nk'umuyobozi mushya wa paruwasi ya Kacyiru. Amateka yaho rero nk'uko nayamenye, namenye ko paruwasi yatangiye iyobowe na wari acidikone Kajugiro na Canon Kayijuka. Niyo mateka namenye ko aribo batangiye bayiyobora. Hanyuma haje gukurikiramo abandi bapastori banyuranye barimo Bishop Rui, nawe yayoboye yo umwanya muto ari acidikone wa Kigali. Haza kunyurayo Pastori Mukiza, nawe yabaye igihe gito, ngira ngo na Pastori Manuel Gatera. Dr. Gatera nawe yanyuzeyo igihe gito bamwohereza Kimironko. Hanyuma haza kuza Bishop Emmanuel Ntazinda, niwe nasimbuye ari uyobora paruwase, ahita arobanurirwa kuba bishop wa diocese ya Kibungo. Yego. Maze kuhagera rero nayoboye paruwase mfatanije n'abapastori banyuranye barimo Pastor Pauline wari washinzwe kuyobora ikanisa ya Gacuriro. Kanisa ya Gacuriro yari hano hepfo munsi ya yeye Great Season Hotel hari amazu ya Vision City. Barabimura ubu ngubu barimo baba bahindurira ikibanza ahandi hano hepfo aho bita mu Mucyo Estate. Ni ikibanza gishya kiri kuko naho narahayoboraga ubwo iyo kanisa ya Gacuriro yari yayoborwaga yari munsi ya paruwasi ya Kacyiru. Hanyuma nkorana n'undi mupastori ubu n'ubu ngubu ukorayo, Pastori Celestin Sebazungu, namusanzeyo ari umupastori ufasha kandi wari wavuye muri diyoseze ya Kigeme aje kwiga muri kaminuza yigisha iby'uburezi hariya yabitakiye iri Kimironko. Haje kuzamo pastori mushya
witwa Ja yamaze igihe gito ubu yagiye muri Canada abo bose twarakoranye dukorana neza nyobora paruwasi ariko cyane cyane nyobora service y'icyongereza ariko nk'umuyobozi rimwe na rimwe nazaga no muri service y'ikinyarwanda nk'uko bankeneye kuva rero mu 2010 kugera mu 2017 nawe paruwasi kandi kuri njye ni umugisha ni amateka nshimira Imana kuko twageze kuri byinshi hamwe haba mu kongera mu rusengero ibyari bikenewe cyane cyane iby'iterambere kugera aho twashyizeho itsinda cyangwa se proje na n'ubu ngubu bagikurikirana y'ururembo Ururembo Project iyobowe na Bwana Manase niyo timu bakorana na irimo dupanga kubaka inzu y'iterambere irimo amaduka n'ibindi iriya parking twayikoranye hamwe iriya nzu y'umupastori twayikoranye hamwe mu kwagura itorero by'umwihariko nshimira Imana nagize uruhare ku gufata iyo myanzuro no gushakisha uko twatangize igitekerezo nagisanzeyo ariko kubishyira mu bikorwa byabaye maze kuhagera gutangiza ikanisa ya Gisozi ni ikanisa y'abatsinda twabitangije ndiyo Gisozi ntihuta cyane nk'uko twifuzaga ariko batsinda ku mwana w'umuntu yibwira atekereza siko bigenda kenshi na kenshi twibwiraga ko Gisozi n'ikibanza cyiza gihanye imbibi na iyereka ariko ntibyaba nk'uko twebwe nk'abana b'abantu twibwira abakristo benshi ba Kacyiru bavaga Gisozi bari benshi kuva ku Muhima kugera Gisozi n'abandi bake bavaga batsinda no hirya gihetse n'ahandi ndetse na Gasanze ariko ntabwo ariko byagenze ahubwo batsinda niyo yakuze vuba kubera inzitizi twagiye duhura nazo tutiteguye batsinda bariyo yihuta vuba iba paruwasi ejo bundi Gisozi iracyari mu bikorwa ariko byose ndashimira Imana ko byabaye byashoboye kugerwaho kugeza n'uyu munsi ni ukubona Kacyiru yaragize uruhare runini si muri Kacyiru yonyine ahubwo no muri diyoseze muri rusange diyoseze ya Gasabo ijyaho nari narageze Kacyiru haba mu maturo Kacyiru yabaga iya mbere igihe kinini Kacyiru yabaga iya mbere mu maturo abazabona ibikombe biriyo byinshi byavuye muri ibyo bikorwa byabaga bikozwe na paruwase by'umwihariko abakristo ba Kacyiru nkaba rero nshimira Imana kuba nanjye na muri urwo rugendo naranyuze Kacyiru nkagira uruhare mu kuyobora paruwase ya Kacyiru no kugira uruhare mu gukora no gufatanya n'izindi paruwase kubaka diyoseze yacu ya Gasabo ashimira Imana nsoza ko nagize umugisha wo gukorana n'abasenyeri basheveke babiri Corine nawe navuze wandobanuriye mu Biryogo
hanyuma akanyohereza Remera nkamara ya mezi hafi atanu bibiri na cumi kwezi kwa mbere kugera mu kwa gatanu akanyohereza Kacyiru hanyuma asimburwa na Archbishop Onesphore Rwaje turakorana kugeza igihe ngiye mu kiruhuko cy'izabukuru nawe dukurikirana nawe nawasoza nkaba rero nkomeje gufatanya n'abakozi n'abayobozi nk'uko nakoranye na pastori banyuranye hamaze kuhava haje pastori Eugene ubu ngubu nawe ni acidikoni mushya wa Kacyiru nkorana na Sabdine nawe wari acidikoni wa Kacyiru Sabdine pastori Samueli Kayitare umugisha n'umugisha kuri njye hanyuma nkorana na pastori Gatera amfasha mu English service none ubu ngubu niwe bayihaye ubu nkaba mufasha nkaba nanjye mufasha igihe mbonekeye nk'ejo bundi ku cyumweru nagize umugisha wo kwigisha no kutegura igaburo ryera no kwakira umwana wa Daniel na Sandrine umwuzukuru wa Kanoni Kayijukana na Julienne umugisha rero ko Imana yangiriye neza ikampa agakiza hanyuma ikampa n'umugisha wo kuyikorera mu buryo bunyuranye mu bihugu binyuranye mu bihe binyuranye murakoze Imana iduhane umugisha twese urakoze Ezra gutegura iki gikorwa reka turangize twiragize Imana dusenga Mana yacu turagushimye ni wowe utegura gahunda zacu n'inzira zacu tugushimiye iya gahunda yo gukurikirana no gushaka amateka n'amakuru ya paruwasi yacu ya Kacyiru iri mu itorero ryacu rya Anglikani ry'u Rwanda muri diyosezi ya Gasabo ndagushimye ndaguhimbaza yuko ndi umwe mu batoranije kunyura muri iyi paruwasi no kuyiyobora ngushimira ibyo twashoboye kugeraho byose kandi nkuragiza n'ibiri imbere by'umwihariko ndasenga ngo iriya paruwasi ntizahave kuko hari amakuru yagiye aduca intege menshi ko bagiye kuhatwara ko bagiye gukuraho urusengero n'ejo bundi ko bagiye kunyuzaho kaburembo nini ariko ndakuragiza ngo hari ahantu hafite amateka abantu benshi bahanyuze bahamenye agakiza ngo iterambere rizakomeze rigende neza umuhanda uhanyure neza ariko urusengero ntiruzahave kandi abana bawe bazakomeze kuhagirira umugisha bahasengera bahasezeranira abashyingurirwa basezerwaho bose ndabasengeye mu izina rya Yesu ngo paruwasi ya Kacyiru ikomeze kandi n'insengero haba Gisozi haba Batsinda haba Gacuriro n'ahandi hose ku itorero ryaguka ngo Kacyiru ikomeze ibyare irere neza ikomeze ikure yaguke ibyose mbisabye mu izina rya Data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera amen.